Mana yaka vuga aleluya inshuro eshatu. Aleluya, aleluya, aleluya. Yaka ko ibyaha ufite, uri imbata y'ibyaha, niyo mpamvu utavuze aleluya inshuro eshatu. Mana ishobora byose, Mana dukunda, nkweretse hari umugabo ejo bundi numvisemo kuboroga ngo channel yanjye bayibye we. Cyangwa se washatse umuntu akayikugaruriza, wampaye 400,000 nkayikugaruza, nkanze ngo ndaguha 10,000, ndavuga nanjye ntabwo nyigaruza, ahubwo iragaherayo. None Mana ishobora byose, Mana urinde abadiaspora barimo kunkunda muri iyi minsi. Aleluya, aleluya. Amina. Ibyo tutagezeho uyu mwaka, ngenda Yakamwana, umwaka utaha turabifite. Yakayabuze amahirwe muri uyu mwaka yo kujya muri Amerika. Uzagende Ariheba. wenyine. None ariko tuzature muri paradizo hano i Kigali. Yaka dufite ama étage, kuko n'abayafite nacyo baguriye Imana. Bagita aleluya. Yaka njya kukurimbira indirimbo. Yawe mu gashyikiro. Yakamwana, sibwo bwa mbere nge nkwiyamye, kandi niwongera kubisubiraho ngenda kujomba ingumi. Ntabwo se udatuma gukubita. Yaka. Ubwo ushaka Yakamwana. Ubu nta mbaraga Yaka. ufite, wasinze. Yakamwana. Naze.